Nasenganye n'umusaza w'inshuti yanjye aba muri Amerika n'umunyamurenge. Twazamutse ku musozi, twari bane, twari abahanuzi bagiye gusengera umusaza, aduhisha icyo dusengera. Tugeze ku musozi, kwa kundi abantu babihanagura ibyunzwe kubera ko bazamutse, umwe ashima Imana ibye, avuga ati wakoze kubanye natwe. Muzehe apfukama ku rutare rwari hafi aho, arasenga aravuga ati Uwiteka, narinje ngo tuvugane nk'abantu b'abagabo. Ndavuga nti mva karabaye, narinje ngo tuvugane nk'abantu b'abagabo. Waravuze ngo nidutara intambwe imwe tugusanga, uzatera 99 udusanganira. Je narinje kukubaza impamvu ntera intambwe imwe nkusanga, ugatera 99 umpunga. Aravuga ngo ariko utaransubiza sinakurenganya. Ni ingeso y'abantu bose baberamo abandi imyenda, iyo bagiye guhura nabo barabakata. Aravuga ati ibi bintu wambwiye utaragira icyo ukoraho. Arambura ati ibi byose nibyo wambwiye, ni imyenda umbamo nta na kimwe urasoza, ibi nta na kimwe urabikoraho, niba bimbwiye kera nta kimwe urabikora, ndabizi rero ntiwabirengaho ngo unyiteze uze. Aravuga ati ariko narinje kukubwira, iyo umuntu uberewemo umwenda ari imfura nkanjye, akabona umufitiye umwenda atazabona icyo amwishyura, aramubabarira. Narinje kukubabarira Mana, narinje kukubabarira, hama nujya ubona nje ujye wongera ugaruke tuganire nka kera. Nibaza icyo yashakaga ko bazongera kuganira kindi kitari amasezerano, ndashoberwa. Ariko hepfo hari abakecuru bagera kuri 4 cyangwa 5 baririmbaga indirimbo ivuga ngo icyamukanye kurera amaganya yanjye twari twabanyuzeho. Havuyemo umukecuru umwe aza yiruka nk'agaca kabonye umushwi w'inkoko, avuga ijambo ry'Urufaransa, Jésus contrôle. Mbwira Imana nturi mwiza, ubikontoroye ntaranabikubwira koko. Mukecuru aducaho aragenda yubama hejuru y'uwo musaza, aramubwira ati ndi Uwiteka Imana yawe, ndakwiyamye. Nari nasenganye n'umukecuru w'umukongomani, yari yarambwiye ati nusengana n'umuntu ukumva Imana itangiye kumuvuga nabi, ujye witaza mu byo ugendana habamo n'inyundo, amaraso atazagutarukira. Nigira hirya nditaza, ariko njya hafi ahantu ashobora kuvugana n'Imana nkabyumva. Iramubwira ngo nta jambo ryawe na rimwe nkeneye kongera kumvira kuri uyu musozi, manuka utahe, nudahura n'igisubizo cy'ikibazo wari ufite umenye ko ntari Uwiteka. Dukubakuba mukecuru akaba akabonye ngo turebe ko natwe turebera mu mukecuru bavuye mwuka araduseka arigendera. Muzati mwayumvise ko inyiyamya tutwabyumvise, murataha cyangwa murasigara musenga? Niwe wari wadutegeye, turavuga ati tudutahe muzehe, turataha. Tumanutse turaza, ahamagarwa na nimero nyinshi akajya azihorera. Naho hari kuwa gatatu bazateza inzu ye cyamunara kuwa gatanu. Aratubwira ati dore bamamagaje zo hanze, bamamagaje zo mu Rwanda nanga kuzitaba, none batangiye kumamagaza inyamahanga sha. Hese ubwo ni arambwira ati ni banke barenda kunyibutsa ko kuwa gatanu bazaza guteza cyamunara, bazaze ndabyibuka. Imuhamagaye nka gatatu namubwira niyo nimero yitabe n'inyamahanga muze. Ayitabye yumva ngo ni umuhungu wa mukuru we baherukanaga mu myaka 20 yarishize. Arambwira ati ndi runaka wa runaka wa runaka wa runaka, ndi umuhungu wawe, bite se mumeze mute mu Rwanda? Aravuga ati turapfuye ibibazo, inzu yaragiye, kataje yaragiye, za modoka zaragiye. Hari ukuntu umuntu aba afite ibibazo byose akabipfumuza akabivugira rimwe. Arambwira ati niya nzu abana babagamo, umuhungu aramaze ati sine bangahe komera uko ari batatu. Arambwira ati ni 7 sha, ubabaye 7. Minerivare yarahagaze byaranze. Arambwira ati muze ufite ideni ryangahe? Arambwira ati mfite ideni rya miliyoni 70. Naramanutse ndavuga ni mu izina rya Yesu, niyo nisengera. Aramubwira ati muze ntagukuyeho icyo kibazo ngo nkukureho urwo rusyo, nta kintu naba nkumariye nk'umuhungu wawe. Ejo saa 5 uzajye mu mujyi nzakohereza kuri Western Union. Yeah! Muze turamaza tutibigenza bite, abitubwira byose. Aratubwira ati twishime, genda uryame uruhuke. Kuwa kane nka saa 6:30 aramamagara ati bite ni byiza, uri he? Ndi mu rugo. Mu mujyi urahazi? Ndahazi. Kwakira urahazi? Ndahazi. Duhurireyo ntunyereze. Ndahamusanga. Arambaza ati niki udaheruka kurya? Tuyishime ni ifi. Ati baguhesha. Ahita ambaza ati tuyishime, cyagiye ko twagiye gusenga ugataha udasenze, wari wagiye gusengera iki? Ndakimubwira, na Shadraka arakimubwira, na Moses arakimubwira. Aratumva rero bahungu banjye, Imana yanshubije nanjye ndabashubije sha, nanjye ndabashubije, nanjye ndabashubije. Dukeneye abantu dusenga Imana yabasubiza nabo bakadusubiza. Aba yamukubise 105,000,000. Yes, kuba muhaye no n'akabombo ka Noheli y'abana. Turataha. Muzehe dukomeza kuvugana nyuma y'amezi 2. Namaje muzehe wa muntu wacu muri Amerika ameze ati. Arambwira ati cyo harya tushise nakubwiye ntoya. Arambwira ati reka nkubwire. Nimero nyiheruka ambwira uko biri bugende. Nkimara kubona ku mafaranga message naramuhamagaye ndamubura. Muha message ntiyagenda. Ntegereza ko ampamagara ngo ambaze ndamubura. Imana igucira inzira nishake gukurikira yangirika ariko ikugeza ku gisubizo cy'ikibazo wari ufite. Imana igucira inzira nishake gukurikira yangirika ariko ikugeza ku gisubizo cy'ikibazo wari ufite.